Alright, echo gwina film production. Naba tuzaniye. Bazonye kaende ndagira ngo ukurikire film urebe. Uko dutangiye arabirukanka. Gana kuri Sauti at Rwanda, ukore subscribe na kore share unashireho na comment. Toribisa kuba byibereye. Dore film hano. Mama we kumbe arabiruka. Ese bimeze bite? Aka niko tujye kura muri aka kanya. Abaturage bakaryembe. Kumba abaturage bakaryembe haraba bateye. Bo barashaka muri abo arabari kubarwanirira. Dore uko bimeze. Mama we. Dore ibi nibyo tujye kura mu kanya. Kumbe barabavuduka ego ko ankweto. Kumba abaturage bakaryembe bari inyuma y'amateka. Dore filime hano. Bari inyuma y'amateka. Ababarwanirira urusatsu uraza kwa rurimo ni byinshi cyane yewe turabarimo babandi bananira ibyatsi byabaye byinshi coming soon kora subscribe kuri Sauti at Rwanda ubundi uze kuza kuryoherwa.